Imana ihe umugisha mwese abamaze kugera mu nzu y'Imana kandi turishimye kuko tubonye umwanya wo gutaramira Imana. Hari abantu benshi bifuza gutarama ariko igitaramo cyabo akaba atari cyo mu nzu y'Imana. Hari igihe usanga abantu tugira ibitaramo byinshi byinshi rwose, hari ibitaramo bya anniversaire, hari ibitaramo by'uko abantu bafite ibirori mu minsi mikuru mu mago yabo bagatarama kandi bakanezerwa, bamwe bakanywa ibyo bashaka bakananezerwa kandi nabyo ni byiza. Ariko gutaramira Imana ntibigira uko bingana, ntitugira uko twabivuga, biraturenga. Gutaramira Imana ni byiza. Amen, amen. Rero aba bantu bitwa baramyi, mujye mubakunda. Baravunika, bakora umurimo w'ikirenga. Hari igihe iyo tuje mu nzu y'Imana imitima yacu bitazakira. Bera kuravata rwose abantu baririmba, nta wa muntu usengera ari he ko ntari namubona. Wababwira ko ikirere cyose twagira, ibihe byiza byose twagira biva mu baramyi. Kuramya Imana, impamvu ya mbere bizana Imana mu rusengero. Kuramya Imana bizana Imana mu rusengero. Kuramenya gusa, ijambo ryitwa kuramenya rikurura Imana ikaza kureba. Amen. Hari gero tutabiha agaciro ko abantu barambiranye rwose, harakosobo ni bo bonyine bari hano bonyine. Rekada ikirere cyose kiza kiva mu kuramya Imana. Elisa yigeze kubwira Abisirayeli cyari igihe cy'intambara cyari gikomeye. Abisirayeli batewe n'Abashuri, baterwa nabo mu majyaruguru, baraterwa he amajyepfo, baraterwa mu nguni zose, barirukanka. Babwira Elisa, baramubwira ati Elisa we, dukora iki? Intambara yadusumbye, abaduteye baraturusha imbaraga, abaturwanya baraturusha ubwenge na tekinike zo kurwana, turakora iki? Yari mu nzu, ari aho ngaho, ari mu muryango, arababwira ngo niba mushaka kugira ngo Imana ivugane namwe, nimuzane inanga mucurangire Imana. Apana umwuka w'intambara, apana umwuka w'amatiku n'intonganya zo kuvuga ngo niwe wateje ibibazo, intambara iba irakomera. Oya, nimuzane inanga ducurange. Nitumara gucuranga, ubwiza bw'Imana buranzaho, turaza kumva icyo Imana ivugana natwe. Nitubwira ngo turatsinda, ubwo turatsinda. Nitubwira ngo turekere intambara nituyishobora, turarekera, ahasigaye Imana bariyirwana. Rero kuramya Imana bizana Imana he mu rusengero. Nta kintu twakora dukuyemo kuramya. Yewe ntabwo ijambo ryaryo ritarimo kuramya no guhimbaza, nta buhanuzi bwaryo hatarimo kuramya no guhimbaza, nta bitangaza byakoreka hatariho kuramya no guhimbaza. Kuramya Imana bizana Imana mu rusengero, ibindi byose bigakoreka. Tubashimire, tubakomere amashyi menshi kubera kuramya Imana no guhimbaza Imana bakoze muri iyi minota. Ndagira ngo tuze gukomeza, ariko kandi bakoze umurimo ukomeye, bakwiriye amashyi menshi. Murabimira ubusa, nawe waguterekana amagambo yarangira n'ukuri. Amen. Buri murimo wose umuntu akora mu rusengero nge nguha agaciro. Hakomeye abantu batatu mu rusengero. Uwa mbere, umuntu ukomeye mu rusengero ni umwinginzi wingingira ibizabera mu rusengero. Uwo muntu arakomeye, agafata umwanya we ejo, agashobora kwirirwa hano akarara hano, abwira Imana ngo ntazaba ari twe, abazinjira ntazaba ari bo, ibizakorerwa hano ntibizaba ari ibyacu. Mana ngwino uwo muntu arakomeye, kandi abafite uwo mutima wo kwingingira amateraniro ni bakeye. Oya, buri muntu wese abashaka iki? Nyihera Mana, windi se nta kibazo, babandi bazabikora. Uwo muntu akavuga ngo njyewe sinjenje kukubwira ibibazo byanjye gusa, ndinginga Mana ngo umunsi amateraniro azaba arimo, presence yawe izabe mu bantu bawe, ibitangaza bizakoreka, abazagira hano bazakira indwara, bazabara bafite ibibazo byo mu nda, bazatari bazima, abazaba bago uzabaruhure, abazaba bafite imyenda uzayishyure Mana, abazaza bafite ababateye uzabarwanirire, wagasanaho yikuyemo. Uwo muntu arakomeye. Wa kabiri ni protokole arakomeye, afite abazimu ateza ibibazo urusengero, yafite umwuka w'Imana aryohereza binjira. Protokole arakomeye,
Niyo mpamvu protokoro udasenga birutwa nuko yabika baji yambara akayibika akayibika. Protokoro udasenga ni ikigeragezo, ni igisitaza. Protokoro ni umuntu ukomeye mu rusengero, ari imbere ya pasiteri, kuko pasiteri ntabanza mu rusengero, protokoro ni ubanza mu rusengero. Akamenya ngo isuku yabaye, akamenya ngo ibintu birateguye, ikintu kitonderwa. Niwe wa mbere uhagarara ku muryango, abinjira bose niwe bacaho. Iyo rero yaraye nabi, arakubwira ngo icara aho ngaho cyangwa urorere, agagutangiza amateraniro nabi. Wari wiyizeye wimereye neza, ariko protokole waraye nabi, ufite ibibazo byo mu mwuka, agiye kugutangiza amateraniro nabi. Kuko biri yavuga ngo umuntu ukomeye nuwo bita umureceptioniste, umuntu wakira abantu atukisha nyobozi yose, kubera ko niwe abantu babanzaho. Iyo rero ari mubi, atukisha komite zose zaho bayobora, haba atari no mu rusengero, haba ari muri MTN, haba ari muri guverinoma, haba ari hehe, ahantu hose, haba ari muri kampani. Iyo ufite umureceptioniste mubi, atuma kampani yose bavuga ngo ni mbi, kubera ko niwe muntu wa mbere bahingukiraho. Rero protokoro arakomeye, ariko abazi ko akomeye ni bakeye. Hari n'abandi baza ati ndeka ndicaraho nshaka. Wamubwira ati ariko nyakubahwa, wakicarana ati wa mukobwa wa mugore we mpa amahoro. Uriya muntu arakomeye, umusuzuguye ubusuzuguye Imana na pasiteri uyoboye itorero. Hari abantu bagorana, murabizi ko hari abantu baza akaza akumva yaruhukira muri korari, akamubwira ati aho ni korari, ati mba amahoro nicaraho nshaka, uranshaka iki wowe? Burya rero biterwa n'ikibazo. Buriya ni aho amateraniro atangirira. Ese mugira ngo amateraniro atangirira, turatangira mu kwinjira, uko twaje, uko duhura n'abatwakira, uko duhura nabo n'abatubwira ngo mwicare hano. Iyo abikoze neza umukurikiza amaso kavata, ariko mana uyu muntu ukavuga neza, ariko hari igihe protokoro yarashiririye, areba nabi umuntu, ureba nabi, ijisho rireba nabi, ukabatura urusengero ubu ndarugira ngo umugisha mwo kabyaramwe, mbona mu protokoro waba ari gitangaza. Nicyo gituma bamwe ba protokoro ni abantu bakwiriye kuba bazi icyo bakora. Rero mbabwiriye mu ruhame protokoro, mufite akazi gakomeye kuruta ka pasiteri, uko nje guhura n'abantu mwabanje guhura nabo. Niba mwabakiriye nabi, Imana iraza kuma umwuka wo kuza koroshya imitima yaguwe nabi, ariko nabakiriye neza mwicare mugubwe neza. Amen. Undi muntu wa gatatu rero ukomeye, ukomeye ntabwo n'ubundi ari pasiteri, dore n'aba bantu ngaruko bitabaramye. Ibyo bice uko ari bitatu mvuze nibyo bigize amateraniro. Twebwe abavuga butumwa, abasenga, ibitangaza bigakoreka, tuza tuze gupfundikira gusoza ibyagize ute ibyatangijwe. Rero ibintu bipfa mu ntangiriro. Njye mundebera ko nta protokole isinzira ihunikira, muhite muyibika mu cyumba cyangwa muyicaze munsi y'intebe, kuko yabigiye guteza umuraba. Sibyo, ba protokole bagomba kuba bari seriye. Ari none biraza kugenda neza. Haleluya, turabashimiye rero mwese. Nanjye ndiyakiriye kandi nanjye ndakomeye, nubwo nduwanyuma. Nanjye nubwo nduwanyuma, ariko nanjye ndakomeye. Si byose, nje nza nduwanyuma ariko nta kibazo. Rero Imana ibaduhere umugisha, turabiyegereje mwese abamaze kugera mu nzu y'Imana. Ibyo byiciro abumva bakorera Imana mukazajyamo, muzamenye ko mugiye mu myanya ikomeye, badakiniramo, badateteramo, baba bari seriye nk'abasirikari. Nta musirikari urangara. Mwari mwabona umusirikari ubona umukobwa ku muhanda utambutse akamukurikiza amaso n'imbunda, akajya agira atya ahamuhengeza akongera akagaruka, rakarakarakaraka. Uwo ntabwo aba arukiri umusirikari. Umusirikari imvura igwa ntacyo bimubwiye, izuba ryava ntacyo bimubwiye, abavuza induru ntacyo bimubwiye. Icyo ashinzwe gukora ni kiri mu ntego ze yahawe. Rero turashimira Imana ko byose bikorwa neza. Ntabwo tubagaye, twavugaga gukomera kw'inzego zanyu. Uwabimenyerera ajya bikora neza azahabwa umugisha. Ni iki? Ni Imana. Imana ibagirire neza. Haleluya. Mujye mukora uyu murimo munezerewe n'ukuri.
harukuna rufa yarari maririmba numva ndanezerewe arasohotse hanze harukuntu turanze wuzuye umwuka wera numva ndanezerewe hari ibintu byiza biryoha muri ubu buzima no gukora ikintu kikurimo ukaririmba bikurimo gacuranga bikurimo nusenga gasenga bimurimo nushaka imana kayishaka bimurimo ntugende ngo hariya ngo bimeze gutya oya shaka imana mu mutima wawe iyo ubikoze ukabikora neza imana iragusura ikagusanga ikakwiyereka ikakunezeza ikagutabara imana ibaho umugisha Amen. Dufite abashyitsi bacu ro bari buze bagiye batandukanye natwe twamaze kuhagera turaza kugenda dusangira byose kandi turaza gufashwa. Amen. Abatanzi nitwa Pastor Ndorimana Edward harabankurikira kuri televiziyo harabankurikira kuri YouTube yacu duhumurizanye TV no kuyandi ma YouTube channel njambasha kujya kubwirizayo ariko aha niho mu rugo niho nkora umurimo w'Imana niho mbere y'umuyobozi kandi ndashimira Imana ko nangiye yangiriye icyizere mwari muzi ko namwe izabagirira icyizere ndashimira Imana ko yangiriye icyizere iyo mana rero tugirira icyizere dukwiriye kurinda icyizere twagiriwe tugakora umurimo wayo neza kandi turabizi ko hari ingororano muri ubu buzima tuzabona ingororano hirya y'ubu buzima tuzabona n'izindi ingororano kuko ingororano si byo tuzatunga gusa no hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima amen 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 haleluya imana ibaho umugisha hari indirimbo inezeza uva shaka ko turirimbana kandi inezeza mu bice bibiri nuko nababariwe bivuye Oh,
Yeah.
Imana yaduteguriye ururembo nubwijuru turijyamo tubabara kuko nta unezezwa n'inzira ducamo tujyayo kuko duca mu rupfu birababaza ndetse indirimba benshi bayihinduye iyo kwirimbi no mukiriyo ariko ntabwo ariko kuri n'indirimbo ivuga gukumbura ururembo Siyoni rwo mwijuru aho umuntu ajya arahakumbura kandi amaso yabonye muri Amerika abona mu Bwongereza abona mu Buhinde abona mu Bashinwa abona mu Butaliyani abona mu bihugu bitandukanye ajya agira amatsiko yo kongera kujya kureba uva mbabwire iyo turi muri inosi imitima yacu ijya yimuka ikagera mu ijuru icyamba umutima wawe ugakumbura ijuru uko ari igihe tudakumbura ijuru no kuzajya bikazagorana kuko umuntu akumbura ahantu kuko yumva hakunze hari abantu badakunda ijuru ariko bakunda isi mbabwire twamara imyaka 200 tuzajyayo
twamara 300 tuzajyayo, twamara 150 tuzajyayo, twamara umva iyo twamara yose tuzajya iyo. Ari abantu babyivuvuye ngo amena. Kutatekereza twaba tutazi ko ariho heza. Ndabizi ko mukanya Imana irambwira amayerekwa y'ibyizakorera hagati muri twe, ariko isoza ryacu ni mwijuru. Tuzasoreza mwijuru. Kandi umva mbahushije ibi naba nirirwamo byose byaba ari ubusa, amagambo mvuga yaba ari impfabusa, ntagiye yo naba nararuhiye ubusa, naba narariye amajoro ubusa, naba naririwe ubusa, naba naragokeye ubusa. Ariko bera b'Imana, ariko mwijuru turashima Imana ko yatubikiye ijuru rirahari. Kwaba tutaryumva rirahari, kwaba tutarireba rirahari, Imana yatubikiye ikiruta byose. Tuzajya mwijuru, haleluya. Uko byagenda kose tuzajyayo, haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen. Reka tujye twaririmba 218 noneho reka tuyijyanemo maze dusenge. Numva shaka dusenga 218. Haravuze ngo kubana na Yesu iteka mwijuru bidutera umunezero, reka twishimisha. Mureke gato, mureke gato, mureke gato, munyumve neza, munyumve neza bera b'Imana. Hari abantu batazi ko icyo uririmba, icyo watura uzaba cyo. Nutaririmba ijuru ntuzaba ryo. Nudakonekta n'ijuru ngo uribwire ngo ngwino wajuruwe undi kure, ariko ngwino hafi. Ejo bundi turimo twiga ishuri rya Bibiliya muri teoloji, twarimo twiga baratubaza ngo ijuru riba hehe. Dusanga ikuzimu ntiririyo, dusanga no hejuru ntiririyo, kubera indi migabane. Mwebwe mureba hano ku ijuru mugira ngo ni hano birangira, reka da. Hejuru hari indi migabane, hari indi migabane idatuwe. None baratubwira ngo ijuru riba hehe? Mu muti dore ubuturo bw'ijuru. Nuryumva rizabamo, nutaryumva rizakuba kuri. Haleluya, haleluya. 218, reka mbanze numva, mbanze musa n'abazamura twumve. Zamura toya yo numve, tuzamura.
Hallelujah. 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 Hargenya ntekereza abakristo muziko igikombe gikuru dufite tuzahabwa ari kuzaba mu ijuru. Mujya mubitekereza, mujya muzibuka, nukubanga igikombe dufite cyanyuma cyangwa se ishimwe rya nyuma cyangwa se harya hanze batanga izo bita Ballon d'Or. Ballon d'Or, Ballon d'Or ni igikombe cyatanzwe cyatanzwe ni yagitanze mujya mukurikirana ibipira ni FIFA ni iki ni FIFA harabakinnyi bitwaye neza bagiye bahabwa za Ballon d'Or harimo ba Ronaldo kera aho ninyirabera umupira peruka ba Ronaldo mwebwe mureba buyu munsi abagezweho nibande harabu uyu munsi hariho nde uwo ntabwo namumenya simperuka kureba umupira ariko aho mperukira kureba nzi ba Ronaldo bahawe Ballon d'Or undi harundi bita ngo ni haro bita Thierry Henry nawe naramurebye igihe gitoya ariko aza gusoza kariyeri nawe yagirango yahawe Ballon d'Or rero umukristo mwiza imbere y'Imana uzahagarara igwe Ballon d'Or yawe ikubwire ngo witwaye neza wakoze neza mwana wanjye gwino mu mugabane gwino gwino wicare mu mugabane waso gwino wicare iburyo azabwira ihene ibumoso abwira indama iburyo namwe murabizi babwire Yesu abari mu ntambara cyangwa bageragezwa nuko Yesu ashoboye kubakiza nuko Yesu ashoboye kubakiza abababaye abababaye bose babwire Yesu abari mu ntambara cyangwa bageragezwa niba mu misozi Abimitima,
warimbukiye mu butayu ukuye Yesu wa Nazareti abagabi mana ishimiraga inkuru y'urugendo abana ba Isiraheli urugendo urugendo Imana yatangije Abana ba Isiraheli urugendo urugendo Imana yatangije akabari na inurangiza ari imitima inagiye bari mutiye mu butayu utuye Yesu wa Nazareti abagabo Imana yishimiraga Arimutiye mu butayu utuye Yesu wa Nazareti abagabo abagabo Imana yishimiraga nyemerera mana nyemerera mana nyemerera nawe mu butayu nta byiza bibayo nyemerera mana
byose bikorwa ivuga butumwa ryose rikorwa rikorwa kubwo kuvuga Imana yagaragaye ya itaboneka ntabwo tuba tuyivuga nutari wayibona biragoye kwivuga ariko harageze ngo ikwiyereke uzayivuge warayibonye ah reka twongere Yesu amashyi menshi